kubona competition mu maguru y'abasore bato kubona match mpuzamahanga kugumya ba developa kugumya ba ikizere ko bashobora kugira icyo bakora navuga ko izari zitubashije kugeraho muri eshatu twari twihaye ubundi igisanzwe kigendera ku mategeko ntabwo nawe yabigendera ku mategeko ku gihugu n'u Rwanda n'ubwo muri football nawe kugenderaho kubwa ngenda bishima ko barakurikije imyaka batekereza ko rero niba dufite imyaka 15 turi kubategura umwaka utaha wenda niba hari abazanye abafite iyo myaka irenze urumva icyuma gishobora kuzabafata navuga ko ku ruhande rw'u Rwanda hari icyo bakoze cyiza nubwo twaje turi bakeya ariko byibuze twazanye abafite iyo myaka ntekereza ko ni ikintu cyiza cyane kuba byibuze harimo gutegura Rwanda 17 aba boshe bafite amahirwe yenda kuba bayikina ariko wenda niba hari uwaje yaratirishije wenda ntekereza ko amahirwe yaba ari makeya kuko icyuma ni kishobora kuzamufata